jeannette kagame mu rugwiro irontagiriranwa rw'abanyarwandakazi yasabye paul kagame n'inshuti ye ko bajyana mu rugo gufata ifunguro kubera ko bazi kumureba hari mu gihe cya saa sita igihe cyo gufata ifunguro rya saa sita kigeze ariko paul kagame yarabyanza avuga ko rwose ari kwihuta ariko ngo kuri kagame urwitwazo. jeannette kagame nawe yakomeje gusaba kandi akomeje rwose ko bajyana amubwira ko niba adashaka gufata ifunguro noneho yamwemerera akamuha amata paul kagame yageze aho ava ku izima yiyemera kunywa amata Stephen kaneza kuri iyi ngingo yanditse agira ati iyi ni imwe muri couple y'abanyarwanda yatangiriye umubano n'urukundo rwayo ku kirahure cy'amata ndetse na yiyi nkuru y'urukundo rw'abombe yisiye ikirahure cy'amata e glass of milk paul kagame icyo gihe ndetse n'imyaka yakurikiyeho yakomeje kwemeza ko jeannette nta gitekerezo yari afite cy'impamvu yari yaje muri kenya ariko nk'uko byanditswe na Stephen kaneza ngo mu by'ukuri hari wari wari yakara jeannette amubwira ko ariyo mpamvu ijuti izindi zose yari yatumye paul kagame zo mu gihugu cya kenya rero amaze kubona jeannette kagame yihuta asubira mu gihugu cya uganda nyuma rero bombi bakomeje ibiganiro kuri telefone ndetse n'umubano wabo utangira ubwo mu biganiro byabo nibwo paul kagame yabwiye jeannette ko kugaruka muri kenya byari ikibazo ku mutekano wabo noneho amusaba ko mu buryo bworoshye jeannette ari we wazaza mu gihugu cya uganda ubwo ndi nawe warabyemeraza muri uganda iki gihe rero nibwo rwose hagati yabo ikibazo cy'urukundo cyagurumanye bigaragara noneho ibintu babigeza ku yindi ntera yo kwemeranya ku by'iteka ryose ariko shaka uzahora uvumba ibiganiro byacu utavuga reba nk'umwanya uba umaze muri telefone mwese muvuga mufite ayahe makuru da reka mbabwire ntimufite interineti nimusure insinzi TV. Musobanukirwa amateka n'umuco w'igihugu cyacu mwungure ubumenyi nimuha kandi udakoze sabusikarayibi kugira ngo ayo makuru meza akomeze abagereho insinzi TV, isoko y'inkuru zicukunguye zica kenshi cyane kandi kenshi mu bikorwa byinshi uzabona perezida wa repubulika y'u rwanda paul kagame iruhande haba hari umufasha we madamu jeannette kagame ndetse uzabona ari bonyine batambuka kenshi banyuzamo baganira bakanaseka ndetse n'amafoto y'agatangaza benshi tuyatunze mu matelefone yacu n'ubumvivuga wasanga hari uri kubitegereza ku rubyiruko turashaka inzozi kuri bo kuzagira umuryango nk'uwabo ndetse we n'abubatsi ubufata nk'icyitegererezo mu buzima bwabo bwa buri munsi ndetse abenshi mu banyarwanda uzumva babita amazina atandukanye ababyeyi kandi bitari bimwe bw'akenshi zumva abanyarwanda bagira bati perezida kagame n'umufasha we baraberanye abanyarwanda bakunda ibyo si ibanga rwose ariko na none n'ubwo bakunda si benshi bazi uko uyu muryango w'agatangazo wakoreye byinshi u rwanda wahuye ndetse iyi ngingo niyo tujya guhagaruka mu gice cya kane ku ruhererekane rw'ibiganiro bigaruka ku buzima bw'ihererekanya kubuha perezida wa repubulika y'u rwanda paul kagame n'ubundi muri iki kiganiro ndifashisha ibitabo byanditswe kuri perezida paul kagame harimo icyitwa thousand hills Rwandas birth and the man ndetse kandi ndifashisha n'ikindi kitwa of kagame conversation of the president of rwanda cyo cyanditswe na françois sudan insinzi tv mu mwaka w'1988 paul kagame yaramaze kuzuza imyaka 3 y'amavuko kandi hafi imyaka icenda yose yarayimaze ahugiye ku mushinga w'agatangaza wo kubohora u rwanda byasaga naho watitekerezaho ariko rwose uko byagenda kose igihe kirakwibutsa nowegeze aho rer abona ko ari ngombwa koutaba wenyine ko nyine yari akeneye umufasha abura neza ko arakeneye gushinga umuryango akagira abana nk'uko n'a benshi bo murungano rwe bari bamaze kubigiraho ubwo nyine kuvi icyo gihe ku mushinga wo kubohora u rwanda yongeyeho nundi mushinga ko atarabonekaho wagombaga no gukorwa byihuse ari bo nyineho gushaka umufasha bagombaga kubana nk'uko byari mu muco w'abanyarwanda muri ibyo bihe polo kagame neho yatangiye gushakisha umukobwa mwiza o ari kobaumubereye maze ifashisha abantu bahafi b' mu we kugira ngo bamurangira umukobwa umukwire wari kuzaba umubyeyi w'abana be umwe mu bantu bari bafitanye isano na kagame bya hafi cyane yari umugore kuko stepheni kaneze mu gitabo cy'emwiseshi bivuze nyine igitsina gore yabwiye kagame ko hari umwana w'umukobwa w'uburanga bw'agatangazo w'umunyarwandakazi nawe wari wari mu gihugu cy'uburundi aho ababyeyi bari barahungiye uyu mukobwa yari yarize ndetse yari akiriwe na mutoya rwose uyu muntu wabwiraga paul kagame yamubwiraga ko rwose uwo mukobwa yaba umufasha mwiza kuri we uyu baganiragaho nta wundi Jeannette kagame ubwo paul kagame yatangiye gushakisha amakuru yose kuri uyu mukobwa kubera ko murabyibuka ko ari n'umwe mu bayobozi bakuru b'inzego z'iperereza rya gisirikare mu gihugu cya uganda rero gushakisha amakuru y'umuntu wese ariko kuba yifuza ntabwo byari kumugora kuriwe rwose byari nk'ubufindo byari byoroshye cyane abahungu be mu baba batasi mu makuru bamuhaye ni uko jeannette kagame yarasigaye aba mu gihugu cya kinyahoro yarabonye akazi muri icyo gihe mu buryo bwihuse paul kagame ifasha umwanzuro wo kujya kumureba muri kenya ariko kujyayo ntabwo byari bisanzwe nk'uko biba ku musore wese ugiye kureba umukobwa ashobora kubana. ndetse kuri kagame gukora ibingibi byaririmo kwitonda kenshi no kwigengesera kudasanzwe cyane kubera ko nyine ari umuyobozi w'inzego z'iperereza muri uganda rero ubutegetsi bwa kinyahiro bumenye ko umuyobozi w'iperereza mu gihugu cya uganda ku rugero rwa paul kagame muri Kenya butabizi cyari kuba ari ikibazo gikomeye cyane kuko muri ibyo bintu nta n'uwo kwiyumvisha ko umutasi kabuhariwe nk'uwo ng'uwo yari kuba ari mu gihugu cya kinyarwanda yaje kwirebera umukobwa yifuzaga ko yazamubera umufasha ntibyari gushoboka rwose ndetse kandi muri ibyo wa Uganda neza ariko nanone kujya mu gihugu cya kenyapaul kagame nk'umuntu ku cyagombaga kubikora kuko nyine byari ingenzi kuri we no mu buzima bwe bwahazaza ku rundi janete kagame na wol aravutse mu mwaka wa 962 ntabwo yari ubonetse w'ise kuko uretse ko bisa umu byari arahoze ari umusushefu mu rwanda mbere yo guhunga mu gihe yari umwana muto mu buhungero yararabaye igihe kirekire mu matsinda n'uwundi y'abanyarwanda yigaga ibijyanye no kuririma ndetse no kubyina bijyanye n'umuco w'abanyarwanda kandi kimwe n'abandi benshi bo murungano rwe muri afurika yose jeannette kagame niwe wari umuntu wari ushyigikiye ibitekerezo n'amatwara byo kwishyira ukizana byigishijwe igihe kirekire n'abantu nka chequeval ndetse na marite ruteri king ndetse imyaka ibiri mbere y'uko ahura na paul kagame ku nshuro ya mbere mu buzima bwe yari yaje mu rwanda aho yari ari kumwe n'abantu bo mu muryango we ariko rero ahavuye kutazongera kuhagaruka kubera uburyo yabonye ivangura n’itoteza byari bihari by'umwihariko ku batutsi ariko igitekerezo rwose atarabifiteho amakuru n’amakeya makeya n'uko umusore wari ugiye kuza umwe mu cyane bari bageze umushinga wo kuzahagarika ibyo byose, kandi nanone bishingiye kuri iyi ngingo paul kagame yari azwi hose mu mpunzi z'abanyarwanda yari icyamamare bitavugwa uwo kagame rero bose bari bazi kuva ku mutoka kugera ku mukuru niwe nyine wari uje kureba jeannette paul kagame ubwo byihuse yasajya mu gihugu cya kenya amaze kugera kugira murwa wa kenya mu mujyi wa nayirobi yari afite umwe mu nshuti zo wari uzi neza jeannette rero wari nawe ugiye kumuha serivisi y'agatangaza yo kumugeza ku muntu wari ugiye kuzaba urukundo rw'ubuzima bwe bwose muhebye yari ariwe ugiye kuzakurikiraho paul kagame ari kumwe n'iyi shuti ye bafashe umwanya bajya kureba jeannette kagame aho yakoreraga ubwo bahageze kagame n'umuntu wari uri kumwe nawe bavuze ko bari bahacaye bisanzwe kumuramutsa ariko iyo ari impamvu y'urwitwazo kuko rwose impamvu nyamukuru kandi ya nyayo paul kagame yaraje aho ngaho ko ari ukwirebera umukobwa w'uburanga butangaje kandi bw'agataraboneka bari baramubwiye ndetse iyi ni inshuro ya mbere paul kagame na jeannette kagame bari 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 muri capiti yagerutse ku nkuru y'urukundo rwa perezida kagame n'umufasha wa jeannette kagame kuri jeannette kagame ntabwo byari ibintu bisanzwe kuko nk'uko ntibabwiye paul kagame hose mu mpunzi yari azwi nk'umwe mu bantu bari imbere mu mushinga wo kuzakira abanyarwanda babe baraheze ishyanga yari umusitari bidasanzwe rero kuri jeannette ibi byari byihariye ukwabyo jeannette kagame mu rugwiro iro ntagereranywa rw'abanyarwandakazi yasabye paul kagame n'inshuti ye ko bajyana mu rugo gufata ifunguro kubera ko bazi kumureba hari mu gihe cya saa sita igihe kigeze ariko paul kagame yarabyanza avuga ko rwose ari kwihuta ariko ngo kuri kagame rwaro urwitwazo jeannette kagame nawe yakomeje gusaba kandi akomeje rwose ko bajyana abibwira ko niba adashaka gufata ifunguro noneho yamwemerera akamuha amata paul kagame yageze aho ava ku izima yemera kunywa amata stephen kagame kuri iyi ngingo yanditse agira ati iyi ni imwe muri couple y'abanyarwanda yatangiriye umubano n'urukundo rwayo ku kirahure cy'amata ndetse na capiteri y'inkuru y'urukundo rw'abombe yise ikirahure cy'amata a glass of milk paul kagame icyo gihe ndetse n'imyaka yakurikiyeho yakomeje kwemeza ko jeannette nta gitekerezo yari afite cy'impamvu yari yaje muri kenya ariko nk'uko byanditswe na stephanie kanezaga mu by'ukuri hariri wari yakara jeannette amubwira ko ariyo mpamvu iyo izindi zose yari yatumye paul kagame zo mu gihugu cya kenya rero paul kagame wari ufite n'inkongi nyinshi z'akazi yakoraga amaze kubona jeannette kagame se yihuta asubira mu gihugu cya uganda nyuma rero aba bombi bakomeje ibiganiro kuri telefone ndetse n'umubabano wabo utangira ubwo mu biganiro byabo Paul Jeannette ko kugaruka muri Kenya byari ikibazo ku mutekano wabo. none hamusaba ko mu buryo bworoshye jeannette ariwe wazaza mu gihugu cya uganda ubwo ndinawe warabyemeraza muri uganda iki gihe rero nibwo rwose hagati yabo ikibatsi cy'urukundo cyagurumanye bigaragara ibigaragara noneho ibintu babigeza ku yindi ntera yo kwemeranya kuba na byo ryose maze babimenyeshe ishuti n'imiryango n'abari bo bazi bose mu bukwe bw'agatangaza bwabaye tariki ya cumi z'ukwezi ku wa gatandatu mu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo inani n'icyenda muri iki gihe cyose bumva babashije kubyarana n'abana bane barimo imfura yabo yitwa ivan kagame umukobwa umukurikira witwa anje kagame umuhungu ukurikira witwa iyani kagame ndetse n'umuherezi nawe w'umuhungu witwa brian kagame ndetse kugeza ubu banafite abuzukuru babiri bakaba ari abana b'umukobwa wabo anje kagame urukundo rw’aba bombi ni imwe mu nkuru z'agatangaza zaranze ubuzima bwa paul kagame kandi aba ngaba bombi paul kagame mu rugendo rw'agatangaza rwo kubohera no kubaka u rwanda umufasha we yamubaye iruhande ubuzima bwe bwose nk'umujyanama we kurusha abandi ndetse kandi jeannette kagame nawe wicaye muri byinshi mu buryo umuryango nyarwanda bivuye muri gahunda zitandukanye yatangije izindi akaziyobora nyibivuga wasanga nah uhise utekereza umuryango yashinze ndetse anabereye umuyobozi mukuru wa imbuto foundation ndetse n'uruhare rwo agatangaza wagize mu bikorwa bitandukanye birimo guhangana n'ingaruka za jenoside yakorewe abatutsi kurwanya virusi itera sida guteza imbere uburinganire hagati y'abagabo n'abagore n'ibindi byinshi ntarondora muri iki kiganiro ngo mbirangize ndetse kandi jeannette kagame yashinzwe umuryango wa unite club intwararumuri umuryango ubarizwamo abari n'abahoze muri guverinoma y'u rwanda ndetse n'abafasha babo bukabauzwi cyane muri gahunda zitandukanye ziteza imbere u rwanda by'umwariko gahunda yandie umunyarwanda no gusigasira ubumwe bw'abanyarwanda ibi byose aho bombi bagezeho bongeyeho kubera ikigero n'icyitegereza abanyarwanda b'ingeri zose kuva ku bakuru kugeza ku batoya byose byatangiranye n'iyi nkuru yihariye ingarutseho muri iki kiganiro uko ni ko paul kagame na jeaneti kagame bahuye ndetse baniyemeza gukomezanya urugendo rw'ubuzima kugeza aka kanya tuvugana ubwo umushinga wo gushinga urugurangiye palkagame noneho mu buryo bwihariye yongeye kwerekeza amaso yo ku mushinga wagatangazaho agatangazaho gihe gihe kirekireho kubohora rwanda ariko nanone muri iyi myaka 989 nk'uko nbabwiye mu biganiro bibanza abanyarwanda bari muri uganda bari bafite ibibazo byinshi kuko icyo gihe perezida wa uganda museveni yari ku gitutu cyinshi cy'abagande bamushinjaga gutonesha abanyarwanda ndetse batangira no kumushinja ko nawe ari umunyarwanda ngo byatumaga bogamia ku banyarwanda ibirero byamushyize ku gitutu atangira kuvana abanyarwanda ku myanya ikomeye Ahere kuri kuieneal majoro fred isa rwigema iki cyari kimenyetso cy'uko ahari ibyo kagame na rwigema bari baravunikiye kuva mu mwaka w'1979 no bishobora kuba byari bigiye gusenyuka ubwo gukora ubukwe nk'uko ari umuyobozi w'inzego z'ieriza yatangiye kumva amakuru y'uko museveni museveiyragiye gukora kimwe mu bintu byari bigiye gusenya inzuzi zose zo kubohora rwanda muri icyo gihe hari za raporo zavugaga ko museveni aragiye gutandukanya kagame na rwigema maze bose akaboherza kwiga izi raporo zavugaga ko kagame ashobora kuba yaragiye koherezwa mu gihugu cya nijeriya yo mu masomo ya gisirikare naho inshuti ye no w'igihe kirekire fred rwigema wakoherezwa muri leta zunze umwe za amerika nwo mu masomo ya gisirikare ibi mu buryo bwumvikana neza bwa nyabwo proje yo kubahora u rwanda ari kubirangiye aba bombi bakimara kumenya ayo makuru bahise bahurira mu nzu ya paul kagame muri ugo nyine rwari rukiri rushya kuko rwose ubukwe bw ari bumaze igihe gito bubaye ubwo paul na rwigema baganiriye kuri iyi ngingo kme rwigema ati ibi bifite ubusobanuro ugiye kujya mu masomo muri leta zunze ubumwe za amerika njyewe ngiye kujya muri nigeria ndetse undi mu ofisi umwe cyangwa babiri bashobora kohezwa mu burusiya ibi ntabwo ari impanuka ibayeho nkuko paul kagame bivugaga rwose bisa n'aho bitari impanuka ahubwo museve nicyo ryakoze yarakizi ubwo aba bombi bakomeje kuganira maze paul kagame yongera kubwira igihe ati ade fered ntushobora kugenda umugambi wacu ugomba gukomeza nk'umuyobozi wa arapiyefu ntukwiye kubyemera impamvu kagame yabwiraga ibintu rwigema ko ari uko bombi iyo baza kugenda rwose umushinga wo kubohora u rwanda wari kuba kuburangiye ndetse kandi kagame we yabonaga ko Fred rwigema wari umuyobozi wa rpf atarakwiye kugenda mu gihe bari bagishaka kugira icyo bakora ngo bahagarike ibi byose nibwo paul kagame yazanye igitekerezo gishya kuri iyi ngingo aricyo cyo guha umuseveni impamvu yo kutohereza Fred rwigema mu masomo paul kagame yahaye igitekerezo Fred ati utabwira Museveni ko kubera ibyo waciyemo mu ntambara zose kuva muri ndetse n’aha utabonye umwanya wo kwitaho ndetse no kwita ku muryango wawe rero ukwiye kubwirira perezida ko kubera ikibazo cyo kuri uyu munyarwanda ko ukeneye gutekereza ku hazaza hawe ndetse ko rwose wifuza no kuba wava mu gisirikare ukagira ikiruhuko iki gitekerezo ukora kugira ngo barebe ko Museveni yagabanya umuvuduko yari ariho wo kubohereza hanze bose bukebweho feredirwigima yagiye kwa perezida museveni amubwira impamvu yari yaganiriye na paul kagame perezida museveni arabyanga neza neza aramutsembera ariko undi nawe ntiyava ku izima ariko Museveni nawe arakomeza aranga ariko bigeze aho ngaho bigoranye perezida Museveni arabyemera maze ahamagara Fred amubwira ko ahinduye ibitekerezo byo kuwe akwiye kuguma muri Uganda ariko rero ubwo Fred rwigiye matara akigiye muri leta zunze ubumwe za Amerika birumvikana yagombaga kubona umusimbura kandi byose umusimbura we ntiyari kurikiranye yari hafi aho ngaho namwe muhise mumwibwira umusimbura wa Fred rwigiye yagombaga kuba Paul mu gitondo perezida Museveni amaze kubwira Fred ko nta kibazo yaguma muri Uganda Perizida, kuri uwo munsi nyeneni umusirikare wari intumwa ya perezida museveni yaje kureba paul kagame amubwira ko afite ubutumwa bwa perezida uyu musirikare yabwiye paul kagame ati ugomba kujya muri amerika mu masomo yari agenewe fred ibi byabaye ikimenyetso ntagiranywa cyuko abayobozi b'abagandi kuva kuri perezida museveni bari bamaze gukeka ko abanyarwanda hari byo bateguraga ndetse bamwe bari banafite amakuru ariko atuzuye batari biteguye kwemera kubona paul kagame na fred rwigema bafitwaga nk'umutima w'ibyo byose bagumana bombi bagombaga kuva muri uganda ibyo bitakunda umwe muri bakagenda ubwo rero kuva fred rwigema atakigiye paul kagame we nteguza yagombaga kugenda akava muri uganda paul kagame we bibonaga neza kandi abizi neza kurusha abandi bose yesu yasubiza uyu musirikare aruzanye ubutumwa k'ibyo perezida yari amaze gusaba ko rwose ibyo byose abyemeye muri uwo mugoroba perezida kagame yafashe imodoka yerekeza mu rugo rwa fred rwigema aho har agiye kuganira nawe ibyari bimaze kumubaho muri uwo mugoroba kagame yabwiye fred rwigema ati niba utekereza ko nari kuvuga oya birashoboka ariko ibisina bikoze kuko byari guteza ibibazo byinshi umushinga wacu umushinga paul kagame yavugaga nta wundi na uwandard kagame yaramubwiye ati yo ushaka impamu yokutaenda igihamya cy'ibyo benshi bakeka byari guteza ikibazo umuryango wacu n'abantu bacu wa kurwana intambara y'ibitekerezo ykureba uko bombi batava muri uganda bageze aho bemera ko rwose paul agomba kugenda kuko ari byari gutuma ukomeza kubaho rero kugira ngo bikomeze uko byateguye kagame yagombaga kugenda kiri na cyo ni ikindi giciro cy'agatangaza paulo kagame yishyuye kugira ngo urwanda rubohorwe muri iryo joro rero ni bwo yageze mu ntugo abwira umugeniwe uko noneho ubuzima bwabo bari bagiye kubukomereza mu kindi gice cy'isi cyari gitandukanye n'aho bombi bari barakuriye muri uganda n'uburundi paul kagame yari yoherejwe mu masomo ya gisirikari ni mu ishuri rya us army command and staff college at fort livenworth rikaba ari ishuri ryo muri kansasi muri iri ishuri rya fort lvenwoth paul kagame yari agiye kwiga ibijyanye no kuyobora ingabo ni amasomo yagombaga kumara amezi cumi n'abiri ubwo n'umwaka wose ndetse aha ngaha kagame yari agiye kubahurira n'abandi basirikare bakuru bari baturutse mu migabane yose y'isi ndetse n'abandi babaga baravuye mu bihugu bikomeye byarimo ubufaransa n'ububirigi muri iri shuri bigaga byinshi cyane bigomba kuranga umuyobozi w'ingabo kandi agomba kuba azi ibirimo byose kuva ku meyererugambi kugeza ku burenganzira bwa muntu ariko nubwo paul kagame yari mu biro ibihumbi n'ibihumbi aho yibanaga kuko nubwo ari muri leta zunze ubumwe za amerika buri munsi yavuganaga na Fred rwigema iyi nayo ni ingingo yitwa francis oda yabajije perezida kagame francis oda yabajije kagame ati wavuganaga na Fred buri munsi kuri telefone ibyo byari bihenze ndakeka ko ari we wahamagaraga perezida kagame nawe aramusubije ati yego nibyo niyo nzira yari yoroshye twavuganaga buri munsi rwose kuvugana kwa bombi buri munsi kwatumye hatumye n'ubundi bakomeza kuganira byimbitse binarangira banemeje ko tariki ya mbere z'ukwezi kwakira mu mwaka w'igihumbi cyenda mirongo icyenda bagomba gushyira mu bikorwa igitekerezo cy'umushinga bari bamaze igihe kirekire bahoraho cyo kubuhora u rwanda ndetse nk'uko twabibabwiye mu biganiro byacu by'uruhererekane byagarutse ku mateka y'urugamba rwo kubohora u rwanda kuko tariki ya mbere z'ukwezi kwakira igihumbi magana cyenda mirongo icyenda furede rwigema ingabo zaho zari za arapi inkotanyi batangije urugamba rwo kubohora u rwanda gusa ntiyari yoboye igihe kirekire kuko yahise yicwa hakiri kare cyane rwose maze rero umusangirangendo we inshuti ye magara, umuvandimwe w'ibibabaye igihe kirekire paul kagame iyo usaga rukava muri amerika aza gufata inshingano zo kuyobora urugamba rwo kubohora u rwanda